Nyiringanzo numwanya mwiza wo kuvuga amateka y'imbitse y'abahanzi bo hambere. Dusigasira ibyo basize kugira ngo bitazimira. Yemwe mwe mubitse ubwenge nimuhaguruke mumurike inzira iboneye. Abahanzi bo hambere nibubahwe bahabwa agaciro. Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Uyu munsi turaza kuganira ku muhanzi witwa Kapiteni Nsengiyumva Bernard. Ni umugabo waririmbye indirimbo nyinshi nziza cyane kandi mwakunze. Hari indirimbo izabuze bwo baraza kutubwira umuryango we, batubwire ko zihari n'izihari. Uyu mugabo niwe waririmbye iyi ndirimbo mwamenye cyane kandi mukayikunda. Uyu mugore witwa Adela Mukasine. Uyu mugabo kandi niwe waririmbye ino ndirimbo imeze gutya. Ndagira ngo twumve ijwi kugira ngo noneho tujye twemera ko ijwi ari rimwe, kuko hari abantu bashobora kuba batereka tuba. Uyu mugabo niwe waremye Adela Mukasine, mwiri ijwi muramwumva neza. Twumve ijwi niwe. Urumva ko ari umuntu umwe. Niwe waririmbye nanone iyi ndirimbo twumva hano. Umva, iyi ngiyi bayita inderabuzima. Niwe waririmbye kandi nanone iyi bita umubyeyi utwite. Umubyeyi utwite akeneye kurya neza. Noneho kandi niwe waririmbye n'iyi ngiyi nanone yakanyujijeho cyane. Urumvamo ibintu bimeze nka fanfare, ukumva bimeze nka defile. Noneho ugahita wibaza ibi bintu bihurira hehe n'uno mugabo. Niwe waririmbye nanone indirimbo nanone yakunzwe n'abantu benshi muri orchestre yabagamo. Turaza kumenya byinshi. Turahera kuyihe, turahera hehe, tujye hehe, turabigenza gute? Nababwiye ko uyu munsi turakira abo mu muryango wa Nsengiyumva Bernard ku murongo wa telefone. Sinzi niba mwaba mwageze. Muraho neza? Muraho. Muraho, murakomeye? Yego, tumeze neza. Nanze kubwira abantu ko ijwi ndi buvugishe ari umuntu w'igitsina gore kugira ngo mbatungure. Ariko iyo abantu babwiye uti ndavugisha wenda umuntu ijwi ry'umugore, uzi ukuntu abantu bashika? Muraho, ariko murakomeye? Yego, tumeze neza. Ubwo rero muratangiramo twibwira kugira ngo noneho twinjirane mu kiganiro neza. Yego. Nitwa Nsengiyumva Tumushime Gloria. Witiranwa n'umusaza? Ni ngombwa. Ubwo mpise ngira amatsiko n'abandi bantu ubwo bitwa gutyo? Harimo witwa gutyo. Nsengiyumva Tumushime Gloria. Nsengiyumva Jean-Claude Moïse. Ndagushimiye cyane. Ubu rero umuntu ahise agira amatsiko y'umuntu tugiye kuganira, ubwo izina rirahagije se bwo kuba tumumenyera? Nyine ubwo ngubwo umukobwa wa Nsengiyumva Bernard. Bernard. Aba ndi umukobwa, ndi mu bantu be batandatu. Batandatu, yego. Aba ndi uwa gatatu. Uri uwa gatatu. Yego. Nanjye ubwanjye mfite abana. Bangahe? Bane. Umaze kuba mukuru? Hari igihe iyo utumiye nk'umuntu agatangira kuvuga nk'ibintu wenda bimurusha imyaka, abantu bahita bavuga ngo ari kuvuga ibintu atazi, buri imyaka ntimwayitubwira wenda kugira ngo noneho abantu bumve ko
imyaka uko biri kose imyaka irarenga 40. Yego. Uko navuga naba nzi neza icyo mvuga. Yego yego. Noneho tugiye kugera ku muhanzi Nsengiyumva Bernard. Yego. Nsengiyumva Bernard turaheta tuvuga tuti uyu mugabo yavukiye he wacuranze indirimbo zose turimo kumva. Nsengiyumva Bernard ari we data. Yego. Yavukiye kwahoze ari Kibungo. Ikigali tuye Nyamirambo. Mu kagari kitwa Kivugiza. Ni naho Nsengiyumva ya urugo rwe rwari ruri? Oya. Ruri i. Mbere yuko yitaba Imana ntabwo yari atuye hano. Twari dutuye mu Gatsata. Yego mu Gatsata. Kandi naho yaguye abazi histoire yabyo barabizi. Wenda uraza kutubwira wenda uraza kutubwira warutubwiye ko yavukiye Ikibungo hahoze hitwa hehe ubwo hahoze Ikibungo ubwo tugiye mu byo bitaga za sekiteri n'amakomine bya komine Mugesera ngo prefecture nyine yari Ikibungo. Akarere ubu ntabwo kazi akarere k'ubu ngubu kitwa Ngoma. Ni Ngoma ni Ikibungo rero nyakibungo. Nsengiyumva yavutse muhe mwaka? Yavutse ku itariki 22 z'ukwa kabiri. 1947. Hey, 47. Ni ukuvuga noneho yari mwene nde? Yari mwene Ndazivunye Sylvestre. Na Bungurwenge Elizabeth. Aho nibo ba nyogokuru na sogokuru. Bariho? Oya. Bose bari baratashye. Nsengiyumva yavutse mu bavandimwe bangahe? Bari batatu. Donc arafite mushiki we mukuru ari Masenge. Arafite na mukuru we. Nawe wenyine marume na wari uwa gatatu yari Bucura. Ubwo se iyi nganzo ubundi ikomora ku bantu wende bo mu muryango ubu niho umuntu ahita yibaza kuba yari umuhanzi uririmba gushyingwa inganzo ikomoraga ku muryango. Yes, muri muryango we ni abantu bifitemo iyo nganzo karemano. Yego. Ariko we yashyizeho kubyiga yarabyize. Nibyo yize mu seminari. Ehe, ubwo duhise tugera ku mashuri. Primaire yize hehe? Primaire yize izazi iwabo. Yego. Izazi. Secondaire yiga nyine mu seminari yatangiye. Seminari yahe? Saint Paul. Yabanje muri Saint Paul ngira ngo nk'umwaka umwe. Hanyuma akomereza i Kabgayi. I Kabgayi. Ubwo noneho nta kaminuza yize? Yize ishuri rikuru rya gisirikare. Ni ukuvuga ko ubwo ngubwo duhise tugera ku kazi yakoze yari umusirikare? Yari umusirikare. Ni ukuvuga ko iri zina dukunda kubona ku ndirimbo ze nta kapitene Nsengiyumva Bernard kapitene ni uko yari ibyo bitiranka iki muri mu rurimi rw'iki gihe sino ipeti. Yatabarutse ryari? Yatabarutse mu 1984. 84 ni kera cyane. Ni kera. Ariko wari ugiye kutubwira nanone mbere ugitangira aho yatabarukiye sinzi niba bikwemera kubivuga cyangwa se waho byimuri. Yes, nta kibazo. Yatabarutse dutuye mu Gatsata. Yatabaruka yari agiye kwinjira mu rugo. Nuko akisida yayikoze imbere y'urugo yari agiye kwinjira. Yego. Nuko yakoze accident yari ari kuri moto, we yari atwaye moto. Imodoka iramugonga ariko ntiyapfiriye ahubwo yabashije kujyanwa kwa muganga. N'umubyeyi mama dusigaranye uhari abasha kumugeraho baganira ya nyuma. Nko mu masaha 9 rero bamugonze nko mu masaha 6. Masaha 9 saa 10 yaratashye. Ubundi yashinze urugo ryari? Yashinze urugo niba umwaka n'ubonye nta n'amatariki ndayazi. Yashinze urugo mu 1973. Yego. Ku itariki ya mbere z'ukwa 9. Urumva mwese mwari mukiri batoya atabaruka? Natabaruka ngibwanjye nari mfite imyaka 6 ijya muri 7.
mama wawe urugo nyine mbo yarushinganye nandi yarushinganye na kabanye na Anastasia uwo mukeshura cyariho aracyariho atuye he mu mujyi wa Kigali ubu ngo baracyatuye aho ngawavugaga mu rugo aho turi kuvuganira ubu ni wari ni mu rugo ndagira ngo noneho dutangiye twinjira noneho mu byerekanye n'ibihangano by'uno mugabo ntabwo urava ku murongo ndagira ngo noneho twumve zimwe mu ndirimbo ze ubwo wihangane tubanze twumve ino ndirimbo yitwa nsanzwe urukundo rwo rwa mbere wenda turatangira twinjira mu mateka y'ibihangano bye mwamwumvise rero kapiteni Nsengiyumva Bernard indirimbo yitwa ngo icy'ubundi mu byukuri twe tuyita nsanzwe urukundo rwa rwambere niko yitwa yitwa gutyo ukwireshya iyo kongukwireshya nsanzwe urukundo rwa rwambere ese izi fanfare zirimo ntabwo bijyanye wenda na biriya bacuranga mu gisirikare n'ubundi biriya byo kuma minsi mikuru bacuranga cyo muri kompanyi muzikali groupe bon sinzi uburyo tubigere kuri groupe yacuranzemo ehe ahubwo tuyigezeho yakoranye nazo bari bafite ukuntu ba donc izo fanfare cyangwa no bari fanfare nizo zirimo zo bari bazifite nka instrument muzikali yego le copain donc yabaye muri le copain yabaye muri le copain yuko ajya mu mubano izo orkese zose zibaye numvise ariko ijwi ry'umuntu umeze nka mama hafi aho ni mama musoza cyane utikomera cyane mubyeyi mama mukomere ni rekope ubwo aya majwi nayo muri rekope noneho aya majwi indirimbo yayirimbanye na rekope iyi ndirimbo noneho tugere ku ndirimbo yitwa Adera Mukasine abantu benshi bari kumbaza bati mutubarize Adera Mukasine kwa muvuga nk'aho ari umuntu tuzi umukobwa Stanislas ngo yamusanze hani Nyarugenge ngende nahabona yo nyumva uyu mukobwa kuko nuwandi oya iyi ndirimbo rero histoire yayo hari ahantu mu bibazo byinshi havuga donc ku mateka y'indirimbo nuko nimba ifite histoire yihariye donc indirimbo yari isanzweho yego mu banyarwanda bayiririmba aha cyangwa ariko we ayishyira mu manota yari isanzweho ntago ari igihano ntago niba twakita igihangano cye kuko yari indirimbo nk'uko hari izo tuzi zirimbwa ari za kera mu muryango zirimo we rero yayishyize mu manota ayishyira donc iba travaille mu buryo bw'umuziki icyo kintu urakoze cyane kugisobanura kuko abantu benshi bajya bagira kuko hariho n'igitero ino ndirimbo ngo yari ifite kitagiyemo ufite abize kera ushobora kubona uyu muvugo cyangwa igisigo mu bitabo by'ikinyarwanda twigiragamo kera sinibuka ari mwaka wa kangahe yego wari urimo umuvugo ariko indirimbo niyo ndirimbo iri hanze y'iyo Adera Mukasine ni yabo cyangwa se ni kuko we yarakomite compositeur yari umukompositeur azi no gukora amanota yari pianiste yacurangaga kovido donc yacurangaga byose none mukecuru wenda ntiyatumenyera wenda amateka wenda y'iyo ndirimbo ntekereza wenda indirimbo isohoka nuko wenda dashobora wenda ngo bari kutuvugishe ni indirimbo yakunzwe cyane ku buryo wumva yaramwubakiye izina kwa kundi tubyita kumwubakira izina icyo gihe byari bimeze gute wenda abantu bayakire gute urabona ko n'ubu ngubu ari indirimbo igikunzwe ashobora kubivuga mama wadufashije arahari yarahari mwadufasha rwose yego kanatubwira n'umwaka yasohotse mino Adera Mukasine mwiriwe muraho mubyeyi muraho neza uyu munsi twaganiriye rwose kuno muntu
Uya mwakoze. Uyu muntu rero yaririmbye ibihangano nka gutya ntabwo buryo bari wawe gusubwa bayabaye w'igihugu. Ibihangano byagiye hanze nuko bigenda. Niko neze na ubwo yatubwiraga ko abahanzi ari abahanuzi. Yego. Iyi ndirimbo igitabo yavuyemo niba yarayikuye mu gitabo ntabwo watumenyera wenda nirengero ry'iki gitabo. Ntabwo namenye ibyavyo rwose iby'igitabo. Icyo nzi cyo nuko iyi ndirimbo yari iriho mu bantu basaga bagera bavuga ngo abantu evuriwe. Abantu b'abasirimu, abantu bize. Iyo ndirimbo yari muri Benio Miriye nk'uko umuntu yawe. Ubwo tukubonye rero birahita bituma tukubaza na ya ndirimbo yitwa Wendi Nderabuzima. Izi ndirimbo zaje guteka umuntu wari umusirikare kujya kuririmba ibintu byerekeranye n'imbonezamirire. Byabayeho ko haba icyo gihe ni nko muri 81 gutyo. Habaye hirushanwa riturutse muri Minisiteri y'Ubuzima mu ishami rishinzwe imirire. Noneho batanga itangazo wenda? Batanga itangazo ku baririmbyi bose kugira ngo babashakire indirimbo yabafasha. Ubwo rero habaye irushanwa. Ariko yarambwiye ko bagize n'amahugurwa yo kwiba ibintu by'imbonezamirire. Kuri ibyo bintu bagize ukuntu babasobanuye ibi bintu, noneho buri wese aragenda abishakira umuziki. Iyi ndirimbo yaratsinze byaje kugenda gute? Niyo yabaye iya mbere muri 82 hari niko warumva utubwiye. Yarahembwe rwose iyo ndirimbo. Icyo gihe wenda ni amafaranga ubwo ngubwo? Ntabwo mbyibuka neza uko yanganaga cyangwa se ntabwo mbyibuka rwose. Nitugaruka kuri Adele Mukasine turakubaza umwaka wayo ntabwo wawibuka yo? Naho ntabwo nawibuka kuko yari afite icyo bitaga album icyo gihe. Byabaga ari ikusanyirizo ry'izo ndirimbo. Yego. Rero yari yakoze ibitabo bitatu. Kimwe agiha Minisiteri ishinzwe umuco. Ikindi agiha Radio Rwanda. Ikindi arakigumana. Natwe rero twari tugifite hano imbere y'uko intambara itera. Yego. Ariko nk'uko abantu bahunze twaraje dusanga ibyo bitabo nta bigihari. Nibihuri ndindwara zose byose bikubiye hamwe, niyo mpamvu kurya imvange ari ingenzi mba mbaroka. Umubyeyi utwite akeneye kurya neza, ibihumbikisho by'umubiri we. Turacyakomeza rero turakuganira kuri Kapiteni Nsengiyumva, umuhanzi waririmbye nanone indirimbo cyane z'imbonezamirire. Nkeka ko izi ndirimbo zishobora kuba zikiri n'iza mbere, ese ubundi wamugani yayisimbuye n'ihe izi ndirimbo koko? Iyo y'umubyeyi utwite yo nta kintu mwayitubwiraho? Halo? Oya, halo? Iyi ndirimbo nanone y'umubyeyi utwite nayo niyo mu icyo gihe? Niyo muri icyo gihe. Niyo mu iyo myaka? Yo mu iyo myaka no muri iyo muri iryo bigendanye n'iryo rushanwa ry'imirire. Yego yego. Ubundi abana bakomoka kuri Kapiteni Nsengiyumva ni bangahe? Turi batandatu. Batandatu. Ubwo harimo abahungu bangahe? Abahungu batatu n'abakobwa batatu. Ubundi noneho muri aba bana bamukomokaho nta muntu akomeje ubuhanzi kugira ngo intonganzo itazakama? Urebye ntawe by'ubuhanzi by'umurimo cyangwa ariko iyo duteranye se cyangwa abaririmba muri za korari turahari, nuko kuririmba turabizi turabikunda ariko ntawe ubikora nk'umwuga.
ni nk'iki wenda abantu batazi kuri uno muhanzi ubundi bakwiye kumenya burya umuhanzi tuba tumwumva ariko noneho ugasanga ni nk'iki abantu bakwiye kumenya kuri Nsengiyumva Bernard kuko abanyarwanda bakunda umuntu n'umuntu wakundaga igihugu cyane yego mu buryo bwo kukitangira niko nabivuga yego hanyuma ari umuntu ukunda abana cyane nubwo yari afite urukundo rw'abana rutangaje ubundi wenda kwa kundi umuntu ashobora mu buryo donc yakundaga abana mu buryo yageraga ahantu babyaye atahavaga hari no kuntu umuntu akarakteriza umuntu akamuvuga mu gihagararo akavuga ati yari muremure wende yari inzobe yari igikara ku buryo umuntu ashobora kubyumva nanone bo reka bihereze mama reka bisubize kuko arabyumva ko kurusha kuko muri 84 ni kera we wari umwana birumvikana mama twe turi kubaza nko kwa kundi umuntu ashobora kuvuga umuntu ukavuga yari muremure yari inzobe yari igikara mbese iyo shusho yiduhe na yari umuntu w'imibiri yombi yego utavuga ngo arirabura ni imibiri yombi ntuvuge ngo ni inzobe mu gihagararo rero ntabwo yari muremure nk'uko umuntu avuga abantu barebare mbega ntabwo yari afite nka metero 70 oya metero 70 ntabwo yari ayifite ariko ntiyari na mugufi kuko ntabwo yari munsi ya metero 65 hari umuntu wari ugiye kumbwira ngo nkubaze ikibazo ariko mu gifaransa metero imwe na santimetero 65 uwo muntu aba aringaniye rwose ameze neza aba aringaniye hari umuntu wambajije ngo hari amakuru afite yuko ngo yaba yarahawe buruse kujya kwiga iby'umuziki ngo mu gihugu cy'ububirigi ubwo mwagisubiza icyo kibazo yewe icyo gihe iyo buruse yabaye detourne ni ukuvuga ko yateshejwe agaciro ntabwo bayimuhaye bayihaye abandi bantu batatu bo muri kompanyi muzike kuki batayimuhaye we hari muri kangahe za mirongo hagati ya 74 na 80 utu preto hafi ya 80 yari buruse gukora iki yo kujya gukora iki aho ngaho kuko yarasa ya kompanyi muzike yayoboraga yayoboraga na kompanyi muzike burya yego niyo niko kazi yakoze mu gisirikare ntabwo ariko kazi yakoze konyine ariko yagiye kuva nko muri za 73 aho ngaho kugeza 84 apfuye yari komando wa kompanyi muzike kuki noneho iyo buruse wenda bayihaye abandi yari yo gukora iki nuko ntabwo nabihagazeho ngombe mfite inyandiko yayo ariko numvaga bavuga ko byatewe n'ivangura ry'uturere kuko bagiye muri iyo formation n'abari bamwungirije muri ubwo buyobozi banagarutse barakomeza barungiriza kuko ntabwo bashobora kugera ku ntera we yari afite hari undi wari umbwiye ngo nkubaze ngo adera ngo mukasine ngo bavuga ngo ni mwene Manihura Stanislas ngo hariya ngo Kigali cya Manihura nyine ngo ho mu budaha ku Kibuye sinzi niba hari icyo ubiziho yewe ni ukubyumva ntabwo nabyo mbifitiye gihamya ariko bavugaga ko ari amateka yaba yarabereye ku Kibuye yego akaririmbwa ni kera umuntu yavuga ngo hagati ya za 50 na 60 yego ntabwo ari byo mu gihe cyacu noneho tugiye kugera ku mubare w'ibihangano bye indirimbo z'ubundi ni izihe kugira ngo tumenye tujye dusobanukirwa kuko hariho n'indirimbo ziba zarabuze abantu tugafatanya kuzishaka
yewe nyine kubera ko ya album papier nayo dufite ntabwo dushobora kuzishyira ku murongo neza kandi ntabwo twabyiteguye yego ariko hari izo dufite hano sinzi niba hari izindi nababwiye nta radera mukasine amasezerano indera buzima nsanze urukundo umubyeyi utwite ndetse niramo yirandi kubona izo ndirimbo turi kubona hafi sinzi niba hari izindi zitari izo hariho nindi tuvuge yitwaga uyu mwaka wa 80 yego nawo wari umwaka mprito nayo yari indirimbo yanyuze mu marushanwa yari ikangurira abantu gukora iki yego yo yari y'ubutaka bwacu nyine gitero cyane kugira ngo ni umwaka w'ubutaka bwacu noneho bagashishikariza abantu gutura ahegereye umuhanda kandi nibature mu butaka burumbuka noneho hari indi ndirimbo nanone ngo yitwa ngo umuhinzi nyakuri ngo nguwo sinzi niba yariye nayo oya ntabwo ariye noneho wenda ni nkihe ndirimbo wenda muvuga muti indirimbo burya umuhanzi wese agira indirimbo ariko umuntu yasize mujya yabatakira yayumva akumva ni nk'indirimbo cyangwa ifite ikivuze ku muryango ishingiye ku kuri ishingiye kuki ni nk'iyi ndirimbo mwumva nk'umuryango mukavuga muti ino ndirimbo niyo umuntu ayiganya akayisubiramo nabi ashobora kuba noneho adukoze ahantu ni nk'iyihe indirimbo ni nyinshi zigorekwa kuko ibitaramo bimwe na bimwe nkanjye wenda sinzi impamvu ari njye wenda musaza wanjye yaboherejeho nuko ari njye wakundaga kubijyamo yego nyinshi ziragorekwa cyane nk'iyo y'inderabuzima barayigoreka cyane aho kuvuga imboga bakavuga inzoga y'amasezerano bakayita amagambo yego ntabwo barazigoreka kuzigoreka kome turi muri demarche cyangwa se turi mu nzira zo kugerageza kuzashaka uburyo kuko ibihangano by'umusaza bitugarukira nk'ibyacu bwite noneho kugera mu cyabayeho iryo goreka cyangwa se iryo pfobya nabyo byajyamo umuntu akaba yabihanirwa hari nyine ariko kugeza ubu ngubu ntabwo inzira turacyazishaka zo kubijyamo nta n'ikintu cy'igihangano kindi wenda mwasigaranye ku buryo umuntu yavuga ati wenda hari n'izindi wenda mwaba mufite abantu badafite bo dufite inkopi itavuga neza kopi ya kopi ya kopi kuri kasete kandi ntanubwo iri kuri CD cyangwa yego ubundi ntanubwo ivuga neza ariko ni wenda kubabonye ishusho cyangwa se ifoto mwashyizeho y'iki kiganiro yego iyo twavuga ko ari album nyirizina yakoze yayikoreye mu bukore muri Korea muri Korea naho yagiye kwiga agiye gukora iki yagiye kwiga cyangwa se muri mission specifique yo gukoresha animation y'abaturage yego noneho nabyita ko ya professe cyangwa se yabigendeyeho agatunganya bagatunganya izo ndirimbo yego kuri kuri iyo album iriho nk'indirimbo 12 zirenga harimo zacura donc instrument cyangwa se ibinyamuziki birimo n'abakoreya babicurangije nko mu yihe ndirimbo cyangwa ntayo dufite hano izo mufite zose izo tujya twumva kuri radio nuko ari indirimbo zari ziri kuri radio uko umukecuru yabibabwiye ni igitabo yatanze na disike ijyana nacyo igitabo cyanditsemo umuziki cyari cyanditsemo indirimbo ze zose byibura izo yitabye Imana yarasohoye ziri hanze yego zari ziriho kuri radio Rwanda zari ziriho
yarazibahaye mu gitabo no kuri disi naho itavuga neza nta yindi nshashiriho oya tutazina Izit bof zirazwi urebye nabwo ko zizwi ahubwo nuko harimo zirimo instrumental harimo amagambo dusoze iki nange kuvuga ngo sinzi ikintu hari ugiye kuvuga kugira ngo wenda mbere yuko twasoza ya no icyo twavuga nuko indirimbo mama yabivuze nta kwako ntaho tube nta list vraiment dufite n'izina ariko indirimbo zari nyinshi hari n'izo yitabye imana atarasohora atarasohora ariko kuba nyinshi zirahari ni nyinshi mu ngeri zitandukanye kuko yari umuhanzi ufite urukundo bisanzwe akagira ubunararibonye mu kazi akagira donc akaba areba kure nicyo cyatumaga ashobora donc ahimbye mu ngeri nyinshi zitandukanye yego urukundo iz'imibereho y'abaturage iz'igihugu yaririmbye mu ngeri nyinshi zitandukanye noneho mbere yuko dusoza wenda iki kiganiro cyacu ni nk'iki mwasaba abantu bigana izi ndirimbo batabasabye uburenganzira n'umuryango nyarwanda muri rusange icyambere ni uko buriya bijya gukwaduka ibyo bitaga ngo ni igisope abantu bafashe ibintu byose babihuriza hamwe indirimbo nyinshi bazihuriza hamwe nyinshi ze deja bazitirira amagurupe atariyo nka Dera Mukasine bayitiye impara kandi reka da ndishwe ubwo bose ntibazi ko yaba yarakoranye n'abitwa Makanyaga Abdul yego muri groupe ebyiri zitandukanye nk'iriya ndirimbo yitwa nsanze inshuti zirananiye naho ayi mubayikozeho cyane kandi afitemo n'ijwi rya basi ryumvikanamo cyane yego hanyuma abo bamwite nawe nabo bigendeye abo ni abantu bakoranye muri grupe donc habayeho groupe ebyiri niba ntibeshye recopin n'umubano ari mu ndirimbo nyinshi rero twumva harimo izo bakoranye nazo ariko igihanga nari iki ati très personnel yego cyakora abantu nta kindi ni ukubahiriza gukomeza gukunda ibyo bihangano kuko ntacyo bibaye kubihesha agaciro no guhabwa kugerageza tuzagerageza gushaka uburenganzira bw'uko bitugarukira bikaba yego patrimoine cyangwa se bikaba nyine ibihangano bitureba twebwe kuko turahari urumva umukecuru aracyahari abana batandatu ni benshi ubwo rero ababipfobye n'ababigoreka turahari turabashimiye cyane rero nk'umuryango watwemereye kuduha iki kiganiro ntabwo ari abantu bose babyemera nta nubwo ari abantu bose bumva akamaro kabyo bwo turabashimiye nka Kate Radio rero kuba mwaduhaye kino kiganiro natwe turabashimiye yego muramuke imani barindi ningira kamaro ubutabere buragatsindwa nyiringanzo ni umwanya mwiza wo kuvuga amateka y'imbitse y'abahanzi bo hambere dusigasira ibyo basize kugira ngo bitazimira yemwe mubitse ubwenge nimuhaguruke mumurike inzira iboneye abahanzi bo hambere nibubahwe bahabwa agaciro sinzongera kubona ibyejo kuko ntabwo bizagaruka